iterambere ryo mu isi ryubakira ku mibare. Imibare nigize isi. Amafaranga abarirwa mu mibare, bivuze ngo amamiliyoni n'amamiliyaridi byose bibarirwa mu mibare gusa. Umubare ukomeye ku isi wa mbere kurusha iyindi ni rimwe. Uwa mbere. Mu Rwanda ikigo cya mbere cyasobanukiwe uburyo bwo kwigisha amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga ni Ruhango TVET School. Abangaba bigisha amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga mu gihe gitoya kandi ku buryo bwiza bw'ubunyamwuga. Ntabwo ari ubunyamwuga gusa, ahubwo bazi neza ko umuntu utwara ibinyabiziga ajya ahura n'ikibazo cyo kuba yahura nuko yakora impanuka cyangwa ikinyabiziga kikagira ikibazo, bakabikemura mu gihe gitoya. Ibi ngibi niyo mpamvu bazanye ishami ryo kwigisha gukanika ibinyabiziga n'ibindi bintu byose bya electronique kugira ngo habeho ubudasa n'ubudahangarwa, kugira ngo umushoferi cyangwa umugenzi uri mu rugendo aze gusobanukirwa neza uburyo yakikanikira imodoka ye. Ibi byose nta handi wabisanga hatari muri Ruhango TVET School. Ushingiye kuri bimvuze byo gukanika ibinyabiziga no kubitwara by'umwuga, wese utangira kwibaza uko wababona. Wabariza kuri nimero zikurikira: 0788 79 29 39. Harya wambwiye ukunda ndi Ivan cyane nta n'uwamusimbura. Bino hano mwereka video. Nukuri rwose nditeguye, ntabwo gishoboka cyose. Bemandwa za mama, bemandwa za data, mwegera hino mumfashe. Ariko wishyize imbere ngo uriza amakwe zanjye ngo uzarongora umukobwa wanjye. Ndakubwiza ukuri, ni ijuru ryamanuka rikagwa hasi. Hari kandagira hose ntushobora kurongora umukobwa wanjye. Ariko sisha, kombona uzazira n'ubusa waritse umukobwa wawe. Aha, yateye ubwo wanda rimenyerera ryuriya musaza. Uriya niko ateye rwose, ntago yarangana. Akabombo zigurira akabombo. Akabombo nka papa n'ubwaya urakabombo. Simbasi. Nashimira na papa, ubuze papa akoze. Cyacaka nawe. Yuza kombyara umwana mu bibazo ndaze rya soresere. Shiruzi ko nanje kukureba. Aya. Nukuri be. Ibaze ngiye ukuntu bantumye kujya guhaha nkangaca hano. Wowe ni Mr. Tirashira utaza kundeba ntunambiwe. Gusa ubamba ari byiza. Sheri ntago ari nanje. Nibira ko mfite byo kuri hoteli. Ni kuri hoteli ndi kuhakorera amataburo, bampaye ikiraka cy'amataburo 30. Hoteli? Urabona ufite akantu. Sheri urebye nyine Imana yaranyibutse pe. Urebye nta kibazo. Abone impamvu rata. Ibikise Sheri. Nubwo wabonye abandi uranyibagirwa. Oya be ntago nakwibagirwa pe, urabizi neza ko iryo kosa ntarikora. Ikindi mba ndi gushaka rega nkora cyane ngo nzabone ibyo nzazanira muzehe. Are. Ya, wari umeze neza se? Okay. Je ntago nakwa. Nanjye nayibaye bantumye guhaha nje. Buryo se utagera mu rugo? Nakibazo mute. Nari bishaka.
nkora muri Gashumba Foundation. Twe turimo gufasha abana b'imfubyi bari hano haruguru. Maze iminsi ncanga matembera nyine ndakubona ndagukunze. Rero maze iminsi ncanga ndavuga ni reka ariko umunsi umwe wenda wazaza tukaganiraho nyine naho buri ntabwo nanje kugura tu ayaga nkubona nyine nciyanga ndavuga ni nazaza ako nabishoboka none umunsi twajyana tugasangira ibya kumanywa wenda abana amasaha yageze. Yewe ya njye uri hano njyenyine ntabwo twatinda twamara iminota nka 40 cyangwa 30. Ntabwo byankonde hano barangemurira. Okay, nta kibazo nabwo nyine najyaga nkunda gucaho nkakubona ndavuga nibura wenda nazaza tugapanga kuko narakubonye ndagukunda nyine hano muri quartier hose nabonye nta wundi muntu kurusha ubwiza. Oya by'urukundo se ntabwo byakunda. Kubera iki se? Basi nazana nkabwira n'umubyeyi wenda tukabiganiraho twafata umunsi wenda twakoze tukagenda n'ababyeyi tukabiganiraho niba ari butinye. Ntabwo byakunda rero ugende utekereze kuri ibyo ntumbwiye uzagaruka wahinduye iyindi si ariko ntabwo ya nahinduye ahubwo niba wakabayemo guhindura. Oya ntabwo byakunda. Siko biri iki? Tumukunde. Nose arubwegeza kwambika impeta se? Uko nzi ko byashoboka wambabure tukakundana kuko. Ndabizi ko bizagera ngaho bikaza. Wapi? Siba sinakuntu wakihangana basi. Wapi? Basi reka nkubwize ukuri pe. Ndakwinginze pe kandi uzajya mumva gusaba ko umuha. Babarongire basi wa kabiri. Kuko wenda bizashoboka umunsi kumwe. Kubigoranye. Basi na telefone bugihore sibyo basi tuvugane tureba. Sibase narakubona ko ngukunda. Yoya. Ntabwo byakunda rero. Nta kibazo manamba yawe ubwo tubibuze kubiganiraho neza urabasanga uno munsi ntabikubwira ngo uhite ubyemera ariko undi munsi wenda byashoboka. Okay. Muri buze kuza kubona mwamagana. Sawa koze. Sawa cyiza. Ngomba kujya kumureba kandi nkakora igishoboka cyose akanshyingirwa akaba umugore wanjye. Niyo byansaba igishoboka cyose nagurisha ibyanjye byose nkabitanga ariko agomba umugore wanjye. Sheri sinkubeshye ubu ngubu ibitekerezo biba byagiye kure pe. Sheri ubu amaherezo y'ibintu byacu nayahe koko? Sheri ntukagire ikibazo Imana nibizi ifite ukuntu izabigenza. Ako igisubizo ugira ni kimwe gusa ni Imana izabikora. Sheri reka nkubwire urabona ntacyo nakora pe ndara nkora ijoro n'amanywa ndara ndirya nkimara ngo ndebe ko nazabona basi amafaranga nazazanira muzehe ariko nawe kugeza uyu munsi ntago rwose muzehe yanyiyumvamo. Turahura naransuzugura bari mu bantu umva kuntuka none ejo bundi yaranyandagaje mu kabari
aranuka biratinda pe ngiye ndi kwibaza ubu amaherezo ni ayahe. sheri reka nkubwire, reka tubanze turwane na zino nzitizi turi imbere, tabizi tuzabana kandi sinzigera nica isezerano nakuhaye, sibyo? Ngiye ndabona hari igitekerezo mfite. Sheri waretse ko maze gukorera amafaranga menshi tukava inaha tukagenda ko tuzabona gishoro, tukagenda tugashaka icyo gukora. Ndakubwiye twava inaha tukagenda tukajya gukora ibyacu tukava mu maso y'aba bantu. Ikibazo cyawe ni kimwe, nta cyizere ujya wigirira kuduhunge. Sheri inaha turi mu bagome n'abakadushyigikiye ababyeyi bacu nta n'umwe uducira kari ubutega. Ngiye rero ndumva rwose maze kurambirwa. Umufashiri wanjye, reka tubanze turwane na zino nzitizi ubundi ibindi bizagenda neza. Basi ikindi gitekerezo, ku Gisenyi hari hoteli nkorera amataburo. Iyo hoteli ndabizi neza, ngiye nkayisaba icyumba basi tukakimaramo icyumweru turi kuruhuka. Ntabwo twakora ku mafaranga yacu, tukaba turi gukonsoma yabo cyane kuba namfitiye n'andi batarama, sibyo? Basi tukaba twibereye ku Gisenyi. So nagusubiza mu cyo none ari ababyeyi se banyica no pe icyumweru cyose ndi Gisenyi turi kuruhuka. Ibaza rero musaza na sinamukira. Sheri ntabwo wamubwira yuko ari igihe tujyanye, urumva? Ako si ubundi waretse tukabigenza gahoro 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 ko bizagenda neza koko. Sheri ngiye rigamaze gucika intege, sinzi n'ubuse we ntabwo ukeneye kuruhuka. Okay, basi se genda mbarize muzehe nimba nakohereza abasaza bakaza bagafata irembo. Ikibazo cyane uko stress, aho undi ibintu byose tubijyanye gahoro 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 byazarangira neza. Sawa. Kitaba. Allo? Where happened? Biteze? Man uriyeze? Man reka ngiye mubwiye tebuka ndagira ngo dupange. Ndashaka kugira ngo uriya mukobwa nubwo mbona yikatisha hirya no hino adashaka kumva ibyo mubwira, ndamushaka kandi nabikubwiye man. Ndashaka kubana nawe kandi ni ngombwa, niko bigomba kumera, nabyemeje kandi urabizi yuko niyemeje ikintu mba ngomba kugikora. Nibyo nkubwira nyine. Tebuka rero urimo kuninza pe, tugomba gukora uriya mupango uko byamera kose. Sawa, utaninza? Sawa. Ubwo rero urumva wiyemeje cyane rwose, si ngomba guhumbura umukobwa, ariko hari icyo mbona wakora kugira ngo utsindire uwo mukobwa. Ngewe nakubwiye ngo nakora igishoboka cyose ariko nkatsindira umukobwa akaba wanjye. Ubwabyiyemeje cyane rwose, niyo byaba ari uguhara ubuzima bwanjye nkabutanga, ariko bikarangira uriya mukobwa wabaye wanjye nkamutsindira.
hari icyo mbona wakora niba ushaka uriya mukobwa byihuse ukagikora ukajya iwabo uriya mukobwa arimo kurangiza umuhango. Twakora iki ubwo? Ahubwo tugiye ryari? Niba ubishaka tugende nanone ko ngiye mfite umwanya. Ikintu nicyo ahubwo kamushakire akantu ko kunywa nakurangara ndaje tubipange neza. Gira vuba ahubwo bumva n'inyota nyinshi. Karibu se. Karibu. Neza ko nabamenye. Ya nitwaye pi. Ndi n'umwanzani ubutumwa hano. Nta kibazo ibindi uraza kumenya. Karibu. uriya muntu warahumuze Wapi n'ubwa mbere mu bo? ko mbonye se azana amayobozi n'ibiki cyane. Wamunyihanganiraho gato. Nta kibazo mwana wanjye. Muvuganaga n'umuvandimwe wanjye wamenye. Ntabwo bashije kujya hanagize akazi kenshi. Okay. Nanjye twakomeje kuganira ariko nibagirwa kugira ngo mubaze aho uturuka. Oya nta kibazo rwose ni amahoro. Ni amahoro. Okay. Ni byiza cyane. Yego. Nkuko nabwiye ndi intumwa batumwe n'umuvandimwe wanjye ni nawe yambaye ibindi bintu bibagezeho. Yampaye. Sinzoga ko ari nyinshira. Oya ifata gutyo ni nko gusangira bisanzwe. Yaza kubona akanya kagira kubona ibirenze kuri ngibi. Okay. Ibi ni nk'agatonya ngamaca rwose. Ni byiza nta kibazo. Okay. Nkuko nabwiye rero ndi intumwa batumwe n'umuvandimwe wanjye ikunze umukobwa wanyu biba ngombwa kanuma kugira ngo nze mubareze nimba yaba yarafashwe cyangwa atarafashwe noneho akansobanurira nkamushyira igisubizo mu mwanya. Nari nabikenze ariko ntabwo inzoga zingana zitari zose. Aya wifata gutyo niho musangira bisanzwe. Ariko se izi nzoga ni zo gusaba ni zo gufata irembo ni iki? Ntabwo byanyoye rwose. None se igisubizo nkiguhaye nkaguha igisubizo nkubwira ko umukobwa wanjye yafashwe wowe wabifata ute wabyitwara mute? Oya nta kibazo nagenda musobanurira n'akanya igisubizo akaba n'ibyo byitwaramo. Okay. Ariko abana bo murakataje cyane rwose. Yewe nawe ikintu nagusubiza uri umwana ntitunangana ibyo mbwira byose ndabyumva ndi mukuru ariko nta gisubizo wowe naguha. Igisubizo nagiha uwo tungana mu bitekerezo mu bintu nk'ibyo. Okay, ndagenda ndamusobanurira ubwo azafite umwanzuro we n'umukuru. Okay. Murakoze namwe.